I'm going to go to the house. Hello? Ni byiza. Ni sawa. Wapi nago nakumenye ma, nago nakumenye rwose. Nago ari ukuvuga nabi wanambwira, nyibwira cyangwa se umbwire mukupenje nago ndi muri modu nzima. Mane nyibwira cyangwa ubyihore. Ah. Ndashaka no kuvuga waretse kunyuka. Ndakumva mana. Wapi nyine njye urimo uranyerereza ndakubwira ati nyibwire kugira ngo nyibwire ukajya mu bintu byinshi. Ngo keriya. Keriya nzi cyangwa n'undi mukeriya. Keriya twakundanaga. Mana yanjye keriya ni weho keriya ntago nakizera ko yaba ari weho mana yanjye we keriya nari nkukumbuye ari kubyumva ibaze yuko ejo niriwe ngutekerezaho niriwe nkuvugaho niriwe nkuganiraho na mama mbwira mama ngo umukobwa witwa keriya twakundanaga mana we none uramamagaye Ha ndiko njaga dukarutira. Hamwe nyine hafi y'ikigo. Umva reka nkubwire. Ni minota itarenze 15 yonyine. Ndaba nkugezeho. Wowe ntari reka njye kwiguhindura imyenda gusa ndahitanza nago ndi butinde. Wowe nukuri reka ndebuke. Musha Iwachu Entertainments. We are here for you and yours. Ngiriwe neza. Mwihangane ntago twabaranganye. Hari utuntu twarimo twuzuzamo hano yego umuyobozi nta kibazo twabibonaga ko muhutse witwa nde utuye hehe
Ni twabize yaremye Auguste ndaturuka mu mudugudu wa Bitsibo akagari mu Nyakabanda. Ni wowe waguze ubutaka nimero 350? Ni jyewe muyobozi. Nabuguze n'umugore bita Mukakimanuka Beata. Icyo gihe hari umwaka w'1993 yari yaraje ari umwimukira. Bufite ubuso. Ndabona ngo bufite ubuso bwa hektari imwe n'igice. Ibyo nibyo n'ukuri namuhaye 10,000,000 z'amanyarwanda. None se aha ntaba urahazi cyangwa muherukana icyo gihe? Biteze mukoko mbona uyu munsi wazanutse. Ndeka ibintu bisesemo n'ibyo bibura. Ga, wabaye iki se kandi? Umujama aranzengereje, agahungu nkiyamera imwe, kabiri, gatatu. Imana ikangeze hano. Se kandi ibyo byo ni ibiki rwose? Kasi ibyo rero umuhungu uramubwira rimwe, kabiri, gatatu. Ntabwo ajya yumva niba nta matwi agira. Ariko mwana narumiwe ngaho n'ubusoresore bwawe nzaba n'ubwo byawe. Aha, uwese ko mbona nje nsanga utabwiye ngo ikigere mko. Cyasi si nyine hari gahunda mfite ndashaka kujya guhura na ke. Keva arabiciye nawe muri uru rugo. Nyine nawe urabyumva se igihe maze nyine ntavugana nawe. Munsi nyine twahanye udatongiye kumurinda. Ndabona wahiye rwose ngagenda umwe. Ubwo mbwira nsane. Cyangwa urasa neza pe n'abarikanga. Ndabona ari bunyemere. Icyuki. Bya bintu wambwiraga ngo nahagaze anyemera ngaho mbwira uko ubona nsa nyine. Urasa neza pe. Ngaho genda ntaguca intege ukiyahura ndabizi. Niko wabaye ubundi se wakiriza ute? Ariko keva wamunyereka. Yagutwaye ro. Humura uzamubona. Sha. Reka nzamubone nyine. Ahubwo se wari wavuga. Kanigire mu nzu nteremo agakweto nkiremo n'agakoto. Sikigare we. Nk'uko ugasanga yarakonje sha na serebura uwo mushyi ufite ukagabanyuka. Urahinda sha. Ngagenda mbi imbere. Ariko dore umukobwa. Ni ntahe ngo njye kwita ngo ku muhungu wanjye. Ariko njye nibaza we nk'umusore uzungura uriya mukobwa kamufata ngo ajyanye mu masomo. Ubundi sangane. Aya masaha niyo abandi batahira. Wakererejwe n'iki se? Hari amasomo nyine bari bari kunsobanura n'icyo cyatumye nije. Ubwo se mama keve, ko ari umwana twigana wa mushuti wanjye yifuje kunsura muri weekend nta kibazo. Nta kibazo wane. Apfa kuba ari umukobwa w'imico myiza atari babandi bakwigisha ibintu. Sembishaka. Ariko niba ari umukobwa mwiza ari inshuti yawe nta kibazo uzamureka mupfa guhurira hano atari ahandi hantu. Cyongo ugiye se wowe uko ndewe ufunga amashati? Ugiye he? Ubu ni umwana twigana w'inshuti yanjye. Karabaye. Ubu nyine naramamagaye mu kanya nambwira ngo afite ikibazo gikomeye cyane. Kandi nta wundi muntu nyine wajya kumureba usibye njye n'inzu yawe. Aransabye rero ngo nijye kubona. Noneho wabaye ku Croix Rouge wabaye imbagukira gutabara niwe ugiye kujya utabara abahamagaye bose. Nanjye nuko afite ikibazo cyihutirwa kandi. Uzaperereze urarenze iminota 20 utaragera muri uru rugo. Urarara hariya. Mama ntabwo ndi butindeyo. Nakubwiye. Ntabwo ndi butindeyo kandi ubyize ntabwo ndi butindeyo. Ye ahantu aba ndahazi kuko niho twagiye gukorera amasezerano. Uwo Mukakimanuka atuye he hakora iki? Muyobozi rero Mukakimanuka atuye i Remera. Ariko sinzi icyo akora. None ko bigaragara yuko ubutaka yakugurishije butari ubwe. Muyobozi rero ntago na kumva impamvu mvuga ko ubutaka butari ubwe kuko tugura yampaye ibyangombwa kandi byemeza ko ubutaka ari ubwe bwite. Ibimenyetso bigaragara yuko Mukakimanuka wakugurishije ubwo butaka nawe yaburiganyije nyirabwo. Muyobozi rero ibyo bintu birashoboka ariko ntibindeba. Kuko Mukakimanuka twaguze afite ibyangombwa bigaragaza ko ubutaka ari ubwe. Birumvikana yuko bitakureba. Yego. Ariko twebwe ubuyobozi biratureba. Yego.
bishatse kuvuga rero ngo kuva ubwo butaka twaramaze kumenya ko buri mu makimbirane nk'ubuyobozi tugiye kubufata nta kintu muzongera gukorera ngo aywe muyobo ndagira ngo mukurikirane mu ndenganure nimushake mukakimanuka twabuguze kuko nge nta cyaha mfite yego nta cyaha ufite ariko ni wowe ugomba kutubera inzira yo kutugeza kuri nyiri kugikora ese bwana muyobozi numva nabe inzira gute Igihe kirekire nakubona usi ni wewe ibura nari nkukumbuye ahantu urayibuka se kanya gatakarutse si byibuka se tuganire bicaye urumva uyu kintu sigaye yo kuri sigaye usa gutya bicara nagufasha nanjye Kiria, Kiri. Can you tell it to Gani and Gilkun? Cigars of which? Miss Ogokiria. Ramaching of a grave with someone to it to the Gani and the criminal creature. Can you come and look to the good three K? You were out of the show. Okay, no. Maybe with the Javi, Jaiche. Okay, Kunichan, I got 2 days. Yet call the Tucker thing. I'm not to be a shoot. Tell me now, good deal. Rangano kwajaga dukarutira kera bumera zineza yo ikintu gituma naza ndi mukobwa mu rugo ariko ntegereje ro bitakeri basi utambo kandi shaho naga kuzi zikuna bari kumbe tu ko bitamuye kandi mfite amatsiko nyine yo kuzabona meri yakubonye cyane binyine nanje sisi wanje bamukiri mu ruza gusa nyine umve ngo nanze murenge I'm going to go to the house. Bridging in a time is an army come to say, come again, I need you, Jinchiko. Sanina, I'm sorry, in the Kuba. Not only a Korean army that was shy. So, yendo rimaze iminsi ndabaza keriya keriya buri munsi keriya se keriya kahora nza mu bitekerezo kumbe disi twendaga guhura cyo binako bimaze kwatwa aho rero sayine keriya rabona dusoje kwiga nyine bayize bitwa banje telefoni simu kandi nyine nayigenderamo nimero z'abantu ndazibura aho yene nyisubiza ku muntu ngoze gukora swap ndavuga ati wenda kuko wenda ushaka kuba rufite yanjye anytime nyine wamubona Come here, come here. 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 Come here, umvaga nyine warashatse n'umugabo we wane bigeze kure mu rugo rwaga narakundaga fo kundi ushase ebona yasubiye mu kwenye nani wateri yange ikagiye aho presidente yange ukanganye ubu keve wagize ibiki keri ya wamujyana mwasohotse ikigo mwatorotse cyangwa ibintu nakundaga nakurabizi narakubiraga kumukira kirera cyane mbere na mbere sandukwe na fo kino no reka
kubwira igihe wese bakantu nimba ikinyemera na mbere kuko ndabizi nta kintu najya kunyima yego iyo wazansiyemo None se ntago wambwiye yuko uza ahantu atuye? Yego ndahaze. Ni wowe uzamfasha kungeza iwe. Yego. No kumpa makuru yandakeni. Gose muyobozi, mu byukuri ikintu cyose mugomba kunsaba ngomba kugikora ariko ubutaka bwanjye simbubure. Ahubwo tuzajyayo byariko mpase. Noneho ndifuza yuko twazajyana yo kwa gatandatu ukanyereka uwo mugore wigize rusisibirane. Nta kibazo rwose muyobozi nzazinduka kare. Ok, noneho ngwino usinyire ibintu uvuze. None sinye kuba muyobozi nta buryo twagenze ibi bintu kugira bigende neza aho kugira ngo bibe byakara. Erega urabona n'i Kigali tuzajya ni kure kandi abayobozi mwaba mwarushye. Gute Auguste birenze uko amategeko abiteganya. Ndabizi ko amategeko abiteganya ariko nawe ufite ubundi bubasha ariko wabigenza. Miliyoni 10 natanze ni nyinshi. Erega nawe nagushakira akantu k'agafanta. Agafanta?